agaruka heje cya mbere n'ubuyobozi harimo harimo akajagari donc ntabwo ntabwo arireyo cyangwa ntabwo arireyo ntabwo arireyo hari ikibazo gikomeye muri administration ya Rayon Sport ni kimenyimenyi ku isi niyo kipe ya mbere tunza abatoza batanu mu mwaka umwe ako nakantu koroshye mbahikanyezo kugira ngo ubyumve cyane uburyo harimo yegere yegere ntibigutungure jo nejo bundi kuri jenye ya gatanu ya gatandatu Robert Nyagiye hakinjira uwa gatandatu mu mwaka umwe bamwirukanye nta musaruro agahita yinjira undi ku isi nibirabaho mu mupira w'amaguru ntawo biraba ariko nkwibutse ko uwo bita ubyumva kanyezo zerifana yagiye kuri jenye ya gatanu icya kabiri ikindi tuzavuga gikomeye cyane itima kubera kutagira ubuyobozi buri strong Rayon Sport ikorerwa amakosa cyane mu cyo bita recrutement akomeye nge na itima na twari turi kuri izi mikoro ndabyibuka turavuga tuti Rayon Sport itagwa mu mutego gusinyisha abadefenseri babiri b'abanyamahanga ni gihombo gikomeye kanyizo ni gihombo gikomeye tuzabigaruka ejo mbahe detail abazamu babiri b'abanyamahanga banahenze pasi ya miliyoni 15 baguzwe baguze kontre mu magaju tuzabigarukaho urangije mediano yo kumwanya mu Rayon Sport kuri gatandatu harabakinyi nka batandatu cyangwa barindwi aho hantu hate ya aho hantu ubwo urumva atarimo amakosa atabaho tuvuye aho ngaho sankujya kuri rinye imbere nabivugiye kuri mikoro ndavuga no muri bita pa place level yariyo ntazashobora riyo kubera uburyo nzagenda ari trailer abantu bata bati nuko atari uwawe batugura shaka injawuru nabonye interuro banyandikaho nyinshi cyane ariko utwo tuntu naratumenyereye no dupapuro kuri nge utwo tuntu naratumenyereye utwo dusumari kuri anta naratumenyereye utwo nuga n'agasumari kamwe twabaye mu bintu birenze ibyo ngibyo twabaye mu tuntu mu bintu birenze ibyo ngibyo utwo tuntu babashyiramo bagenda bababeshya beshya bababeshya ngo ba Rafael Osarwe ngo anta ngo bande haya sibazanya barenze Rafael bafite amanota angahe nta hantu muri rero na recrutement za Rayon nejo nejo bundi nagiye kumona munumva abafana barimo kurimba kuri stade ngo mubaze anta njye urambaza anta urabaza anta muri rimbe urubaze namenye cyangwa ubaze ariko uziko waririmbwe nakubonye uraririmba anta ngo ubaze anta anta se muri na Rayon Sport ngiye sindi umukozi wa Rayon sinigeze mu mukozi wa Rayon nta kintu na kimwe nshinzwe muri Rayon uraririmba ngo ubaze anta anta fu anta niki nawe rero ko nta naherukaga no kuvuga kuri Rayon ariko ejo tuzinjira muri Rayon in deep tuyiganiro gatangira gusubizanya n'abafana ndakwibaza nta muntu oya nta muntu nasubije ariko none icyo nshaka kukubwira ni ikingi kikanyuzo twigire kitu nataka kukurudia rafiki yangu Hitimana iyo uzi umupira w'amaguru ubuzi iyo utawuzi ntubuzi niyo mpamvu bavuga ngo udafiti yajya abafiti iyo bajya baramujyana niyo mpamvu uyu munsi wumva Rayon Sport bayishutse ngo gura abadefenseri babiri b'abanyamahanga bakabashuka ngo zana umutoza ngo irukana ngo zana uyu bakagu donc Rayon Sport kubera kwidafite umurongo apere fuba kure mu mwaka ushize ari fite nde so umutoza umwe yarabavanza arabakoroga arabavanga ahita imana abantu bose bati nagenda abafana baravuga bati nirukanwe abantu bose bati nirukanwe ubuyobozi burashika amaro bavuga butereka reka twegoma narasoza sezo twigendere dore umusaruro nguyu kanyizo wuje wese kubera kudafite umusima mu hitima uje wese utanze igitekerezo muri fan club utanze igitekerezo nk'umunyamakuru utanze igitekerezo nkande uhita ugishyira mu bikorwa uhita wirukana yo kipe itima yo kipe kumeze nk'agati kari mu mazi karimo kuririmba kameze gutya kajyanwa n'umuyaga aho ngiye akabari huge tuzabigaruka ku munsi wejo nkubwire kano kantu ikipe Rayon Sport niba nta n'igikozwe mu maguru mashya mbikubwire ya ishobora kurizagera kuri junior ya kane nta manota atatu ifite mbivuze nka antane bigenda bite niba nta gikozwe kiki cyanta ngo yiyegereza amaboko y'abari yaba abantu koko wewe ejo tsabiga no kuburyo burambo ariko wambwa nitanga recommendation uvuga uti ukora iki niki niki isoko ryo mu Rwanda rizafunga ryari asigaye iminsi tari 30 z'ukwezi kwa munane Rayon Sport zabakenye keneye mbakubwira arabura iminsi ta mina kurudiria ibyo ndabibabwiye abantu bazangarukira Rayon Sport ikeneye numero 10 siniambiye Kevin wewe wimbwira Kevin imana nabibabwiriye ndabwiye ni Rayon ikeneye rikeneye numero 10 play na Fiston na Adama na Bruno se bayikina kugira ngo ubyumve ongeraho na Runa na fundi wa soka Rayon Sport ikeneye numero 10 uheruka muri Rayon ni ruvumbu
Nimero 10 ukora iki? Uscoring na assistinga. Muri abo bantu bose uvuze nta numwe ubikora. Ku rwego rwa rero nta numwe abikora. Papa rero abikora mu magaju niwe boss. Adamaza wizana umwana urubanza rwakunariye ntururaga umwana wawe we wizana umwana myaka 18 umwe muri siya 19 wizana uruhinja anta mina kurudiria bitinde bitebuke uwanze kumva niyanze no kubona tuendeleye sibavuze ngo mama dungo haruna doruni ngo nande ukarifi ya pera afite 22 buretse oya buretse ibyo ngibyo byugihoreye hari imyanya idakinishwa brother mani siti nagwa rugendo ku mwese ruvumba zongera kuboneka mani siti nagwa ngo idafite de brine tuba turi abantu basanzwe ntituvaho turi sinkunda mani siti iyo de brine atari muri kiga kigetima undi mwanya reyikeneye mina kurudira ndabizi ko ntari bubihuze n'abantu benshi lakini kuna siku atakumbuka na kuna siku atanirudiria Rayon Sport ikeneye umuntu urenze elanga kuri 11 Rayon Sport nibikeneye niba koko ikeneye igikombe niba ikeneye guhangana no mwaka ikeneye karindwi karenze ura muhungu wo kuzategerezwa niba re ikeneye igikombe ikeneye nimero nefu umeze nka Moja Gasoni nka Mohamed Shabani wasinye muri Libya ntabwo yaboneko binatakiwa na peri ntimufite nta ndi kipe mufite kugira ngo byumvekanye zo Rayon Sport kugira ngo twarisha subona nta nubwo ari shampiyona kuko shampiyona ntibishoboka tuvuga icy'amahoro Rayon Sport ikeneye abakenye bane ndabasubiramo Rayon Sport ikeneye nimero 10 karindwi cyangwa se bihanganire basane 11 ndabisubiramo ndabize ko abantu benshi bababeshya ngo iranga n'umuntu udasanzwe arakubita ishoti rimwe match igitangira nyuma y'iryo shoti ntihongera kumubona iranga arasanzwe ribaze nimero 11 ujya gukina kuri kabiri ujya gusabara kuri gatandatu ujya ari ku 10 ari hehe ari he ariko abantu kubera ko abantu bakikure cyane mu bumenye rimwe na rimwe umuntu wakoze baro nyinshi mu Rwanda bakugera ko ari uzi gukina runi si nimero 10 runi ni nimero 8 si nimero 10 oya mureke kwibeshya reyikeneye andi maboko yitima yabakenye kindi kintu reyikomeye nyikubwire ndabizi ko kitashoboka kigoye ariko nicyo kintu gikenewe Prezida Rayon Sport akeneye kwegera bari abagabo bumva rimwe na rimwe batabashaka kumva bagahuza brother Tadeo ntazaguha igitekerezo kitari kumwe n'ubushobozi azaguha igitekerezo kirimo kumwe n'ubushobozi Prosperi ntazaguha igitekerezo kitari n'ubushobozi ariko ndagira ngo nkwire ngo kanyeze ukuriye fan club bita ABCD azaguha igitekerezo kidafite ubushobozi rimwe na rimwe niyo mpamvu ujya kumva Rayon Sport ngo twenga ngo regange uriya mukinyi ngo twamuboneye makeye uzi impamvu nuko waguha igitekerezo ntacyo yakunganira abafite ibitekerezo ni byinshi ariko ikintu kiyoboye umupira w'amaguru ni ubushobozi brother ni pesa Man City giye ku ikarita kubera amafaranga za Chelsea zagiye ku ikarita kubera amafaranga za Real zihora ku ikarita kubera amafaranga nta kipe nimwe ihora kuri iba on top kubera ibitekerezo by'abantu brother na kurudiriye ejo tuzabigarukaho Rayon Sport ni umurwayi ukomeye uremereye ukeneye ibintu byinshi biremereye birenze umuntu umwe ndabisubiramo abantu barumvirana anta n'uyu munsi umbaje ngo ninde ubereye kuyobora Rayon navuga Fidele ari kari wenyine ntabwo yabyimba Rayon Sport wenyine ejo tuzabigaruka Robertinho naka toki ni kano gahera uyu mubiri wose urwaye kanyizo aka nagahera Robertinho naka n'uyu munsi nushaka kumubwira yigendere ko numugira umwe Zana Guardiola oya ugende ku musaruro Rayon Sport kubona nabwiye kanyizo Zana Guardiola muhinoreyo yatwara championa Zana Guardiola uzane Pepu uzana ku Pepu mwungirize Klopp na Mourinho na Ancelotti tsindagira ubateri noreyo baheranga umuhe baruni umuhe ba master umuhe bane atware champion ariko anta nuko nyine ari bitekerezo byawe nkawe hari ibyo tutemeranye kandi no burenganzira bwanjye nawe no burenganzira bwawe tuzabiganiraho birambuye eh nta kibazo rwose